impamvu nyamukuru yatuzanya hangaha nuko machazi ngo gasasira namugurishije ubutaka isaha yose bashobora kubumukuraho kubera ko ikibazo gikomere abanyarwanda ntago bakizi gihari muri iyi minsi nuko ikibazo gihari ari ubwenegihugu abanyarwanda benshi cyane cyane abasore mushobora kuba mubizi neza umuntu yajyaga ajya muri internal affairs gusaba passport bakayikwima abantu baba barimo kujya hakurya mu Rwanda bagiye gusura bene wabo bakabakuraho indangamuntu ibyo bintu ngira ngo mujya mubyumva rero iyo bagukuyeho indangamuntu baba bamaze kugukuraho buri kintu cyawe cyose n'ubutaka baba bamaze kugukuraho impamvu turimo kwigisha abanyarwanda tubakangurira kugira ngo bamenye iki kibazo kirimo kujya imbere nuko dushaka ko abanyarwanda mukanguka mukamenya ko hari ikibazo gikomeye kandi tugomba gufatanya twese tugasenyera ku mugozi umwe kugira ngo abanyarwanda bagire agaciro muri iki gihugu iyo turimo kuvuga aya magambo hari abantu bamwe babireba bakabica amazi ariko mwebwe nzi neza ko hari abantu bakuru bari ahangaha banduta mu myaka muri 82 jewe nari ariyo nyivuka ko navutse icyo gihe Obote yirukanye abanyarwanda mwigeze kubyumvaho ibyo bintu abanyarwanda bajya mu ishyamba bafasha nyakubahwa president Museveni ararwana bafata ubuyobozi uyu munsi niba bisubiyemo batangiye kubambura indangamuntu batangiye kubima passport ikimenyesheje nitaka ryawe bashobora kuritwara tuvugana na Gasasira yarambwiye ati Simon mfite gushima ariko mu gushima kwanjye nasabaga ko uza na Dr. Mukasambide umunyamategeko wacu actually mumbabarire ntago na introducinze abantu twazanye nabo bakampara nasabaga kubera ko umwanya wagiye nasabaga ko mwese muhaguruka abantu babutorogo bakabareba okusokera dala OHT wa honarebo okusokera dala nkwebaza first of all nkwebaza okubanga wewaddeyo mu nsonga eno kubanga zino ensonga nkambwe ennyo ez'abanyarwanda waliwo abantu abaali bafula abanyarwanda business era business y'amaanyi nnyo you can imagine nti abantu 10,000 basasula passport ne batazifuna ezo sente zibeera sente meka kati kibadde kiringa kwegamba nti yo internal affairs immigration yakolanga gundi akatego akokubbiramu ki okubbiramu abantu baffe naye onale bwe bali nnyo ekyokubiri mukulu Gasasira nina okwogera speech ku nsonga y'ekikolo ekyolwaleero nze nagula ettaka lino nensanga abantu baffe abanyarwanda n'abalala nga bali ku ttaka lino nga kuliko ba squatters engamba zisigina kubeeranga abantu abamu abajja ne basengula abantu ne babatwalirako ne babatwala ebintu byabwe era abantu be butologo ndowooza byenjogera si bya bulimba buli muntu yenna yenna eyali ku ttaka lyange okujjako ndowooza omuntu ng'omu ye yandeeteramu obuzibuzibu naye buli muntu yenna yenna ow'ebutologo musanyufu kubanga ze mbirivinga nti bwetubanga ddala ddala tulina n'okukulaakulanaffe nga komunite yaffe tulina ate n'okuyamba abantu baffe abantu baffe bwetubanga tunaawangula n'olutalo lwetwolekedde mukulu Mbidde abantu baffe tulina okuddamu ne tuzaawo omukwano ne twagalana ne tukwatira wamu
na daladala kunsonga ezitu kuatako. Buliruobe ranga olimu kunyigiriza abantu ne Katonda tayinza kuwa mikisa mu business zona zona zokola oyina okubeera nga oyina obuntu bulamu. So baganda bange mbasaba tubeere n'obuntu bulamu ate twagaliziganyenga nituleba abantu b'obwoko bwacu. Aya magambo kanya yavuge mu Kinyarwanda nagara okurobanura abandi bantu ariko yusanze niba hari business yulimo igiye kukandamiza mwene wanyu iyo business uzajya uyihorera, at least mwicare mwumvikane ibintu byisi ntago bishirayo. So jewe naraje nafatanye neza n'abantu ba Buturogo abari bafite abari bari ku itaka ryanjye bose buri muntu wese turumvikana. Ibyo bintu byarangiye neza kandi ndashimira cyane Muzehe Karoli n'abahungu bawe ibintu byose byo mwakoze. Ibyo ngibyo ni buryo bita ubufura. Ngifura uzisezeraniye niho zigira zite niho zihurira. Uyu munsi ntabwo nagabaye ndaha yusa ngo narahemutse.